稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏珊阿西Yesu nashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana dukunda kubera ko twamaze gusobanukirwa akamaro karyo ijambo ry'Imana ni ngombwa barahirwa barikunda barahirwa baryumva barahirwa barishyira mu bikorwa n'abanyamugisha kuko ijambo ry'Imana ni umuyobozi mwiza ririmo byose nk'uko mubizi mwakoze kuza mu nzu y'Imana intambwe mwateye Imana izibahera umugisha rero tujye kumva ijambo ry'Imana mu minota mikeya mbere yuko nsoma aho Imana yanyeretse reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuko uri mwiza turagushimira ineza n'ubuntu ugira turagushimira kurinda kwawe waraturinze twebwe twese warinze bene data mu mpande enye z'isi warakoze Mana ibyo ngibyo tubihereye icyubahiro kubera ko ni wowe uturinda ni wowe utwitaho ni wowe uzi byose kuri twe umenye uko tugenda umenye imivugire yacu n'imitekerereze yacu uzi byose kuri twe umukozi w'umuhanga tuguhaye icyubahiro turagushimira ko tugerere mu nzu yawe mwami turagushimira byose byahabereye byanejeje imitima yacu tugeze mu mwanya mwiza rero wo kumva message yawe Mana ndasabye kugira ngo buri wese aturize imbere yawe yumve icyo uvuga Mana nitwumve ijambo ryawe kandi twumvire rigira aho ridukora naho ridushyitsa n'abazaryumva nyuma nabo bazahabwa umugisha kandi mwamukomeze kubana natwe ibihe byose urakoze rero duciye bugufi icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 17 muranyemerera dutega amatwi ijambo ry'Imana kuko niko kuri ubusobanuro buraba bukeya nk'uko mubizi ijambo ry'Imana ririvugira ijambo ry'Imana riruzuye riruzuye nubwo dushyiraho ubusobanuro wenda tuyobowe n'umwuka wera nabyo ni byiza ariko ubwaryo riba rihagije niyo mpamvu mbasabye rero ngo dutege amatwi twumve ijambo ry'Imana ry'uyu munsi kuko ni na ryiza narihawe numva ndanezerewe ni ryiza umutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu asabira abigishwa be n'abandi bose bazamwizera murumva ko ni amagambo meza cyane Yesu adusabira n'ahantu hanejeje muhatega amatwi kuko ijambo ry'Imana riba muri twe rigwiriye rikaturinda ibicumuro ijambo ry'Imana riratunezeza ijambo ry'Imana riradukomeza aya magambo tugiye kumva ni amagambo meza nayasomye numva ndafashijwe numva ndanezerewe cyane ndebe urukundo Yesu yadukunze abamwizeye bamwemeye bamwakiriye mu mitima yabo banezerwe bishimye kubera ko twahisemo neza turi mu mwanya mwiza iri sengesho yadusabiye narisomye numva nguwe neza niyo mpamvu nawe gushishikariza kuritega amatwi reka tuhasome mu izina rya Yesu igice cya 17 cyo mu butumwa bwiza bwa Yohana kuko bwanditswe na Yohana umutwe w'amagambo Yesu asabira abigishwa be n'abandi bose bazamwizera Yesu amaze kuvuga ibyo yubura amaso areba mu ijuru ati data igihe kirasohoye ubahiriza umwana wawe ngo umwana akubahishe nk'uko wamuhaye ubutware ku bantu bose kugira ngo abo wamuhaye bose abahe ubugingo buhoraho ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo nakubahishije mu isi kuko narangije umurimo wampaye gukora nanone data imbere yawe unyubahishe cya cyubahiro nahoranye ndi kumwe nawe isitararema abo wampaye mu isi mbamenyesheje izina ryawe barabawura bampa none dore bitondeye ijambo ryawe none bamenye yuko ibyo wampaye byose byaturutse kuri wowe kuko amagambo wampaye nayabahaye nabo bakayamenya bakayemera bakamenya by'ukuri ko naturutse kuri wowe
bakizera kandi ko ari we wantumye. Ndabasabira sinsabira abisi, ahubwo sabira bo wampaye kuko ari abawe, kandi ibyanjye byose n'ibyawe, n'ibyawe nabyo n'ibyanjye, kandi nubahirijwe muri mwe. Nge sinkiri mu isi ariko bo bari mu isi, naho nge ndaza kuri wowe. Data wera ubarinde mu izina rya we wampaye ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe. Nkiri kumwe nabo nabarindaga mu izina ryawe wampaye, narabarinze, muri bo nta n'umwe wabuze ngo arimbuke keretse umwana wo kurimbuka ngo ibyanditswe bisohore. Ariko none ndaza kuri wowe, kandi ibyo bivuze nkiri mu isi ngo bagire umunezero wanjye wuzuye muri bo. Nabahaye ijambo ryawe kandi ab'isi barabanga kuko atari ab'isi nk'uko nanjye ntari uw'isi. Sinsaba ko ubakura mu isi, ahubwo ubarindire, ubarinde umubi. Saba isi nk'uko nanjye ntari uw'isi. Ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Uko wantumye mu isi nanjye niko nabatumye mu isi, kandi nanjye nizeye ku bwabo ngo nabo babe bereshejwe ukuri. Sinsabira aba bonyine, ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo ngo bose babe umwe nk'uko uri muri njye Data, nanjye kaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, ngo ab'isi bizere ko ari wowe wantumye. Nanjye mbahaye ubwiza wampaye ngo bube ngo babe umwe nanjye mbahaye ubwiza wampaye ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe. Njye mbe muri bo, nawe ube muri njye, ngo babe umwe rwose, ngo ab'isi bamenye ko ari wowe wantumye, ukabakunda nk'uko wankunze. Data abo wampaye ndashaka ko aho ndi nabo babana nanjye, ngo babone ubwiza bwanjye wampaye kuko wankunze isi itararimwa. Data ukiranuka, ab'isi ntibakumenye, ariko njyewe narakumenye, naba nabo bamenye ko ari wowe wantumye. Nabamenyesheje izina ryawe, kandi nzaribamenyesha ngo urukundo wankunze rube muri bo, nanjye mbe muri bo. Amena. Aya ni amagambo meza cyane Yesu yavuze adusabira twebwe abamwizeye, kuko yari kumwe n'abigishwa be, yari kumwe n'intumwa ze, n'abandi bose bamwumvaga, kuko ibyo ari byo byose nubwo yanzwe yakangwa n'ab'isi, ariko mu by'ukuri hari abamukundaga by'ukuri, hari abamukurikiye, hari abaretse ibyabo baramukurikira rwose babana nabo muri kwa kuje twize. Ariko uvuga ati nimwe mwagumanye nanjye, ushize iryo jambo twarivuzeho. Aha rero noneho ari kubasabira, aravuga ikintu nakunze cyane, yaravuze ngo ntabwo ari mwe nsabira mwenyine, ahubwo ndasabira n'abandi bose bazanyizera bakurikije ubutumwa bwiza bazumva, bakurikije ijambo muzagenda mubwira amahanga yose, abo bose bazanyizera nabo ndabasabiye. Rero bene Data natwe turimo, Mana ishimwe, turi muri bo Yesu yasabiye. Naravuga ati Mana ubarinde umubi, sinsaba ngo ubakure mu isi, kuko mu isi ntabwo ari heza. Ibyo tujye tubimenya, isi turimo ntabwo ari nziza. Niyo mpamvu Yesu yavuze ati ntabwo nsaba ngo ubakure mu isi, ahubwo ubarindire mu isi, ubarinde umubi. Imana ishimwe. Rero iri jambo ryamfashije nk'uko natangiye mbabwira ngo muritege amatwi mwumve uburyo Yesu ari mwiza, Yesu uburyo adukunda, Yesu uburyo twishimira, Yesu uburyo tuzirikana, ijisho rye riduhoraho kugira ngo turindwe umubi. Isi ni mbi, isi irimo ababi nk'uko Yesu yabivuze ati ndabizi ab'isi bazabanga, bazabarenganya, nanjye baranyanga, nanjye barandenganyije, ariko Yesu yavugaga ati ariko ubarinde,
rero iri jambo ryamfashije cyane ryanejeje bene data niyo mpamvu numvise ari umugisha ko turisangira kugira ngo abari muri Yesu dushikame abari muri Yesu dukomere kubera ko turarinzwe abari muri Yesu turarinzwe turakomeye turashikamye kubera ko Yesu ijisho rye riduhoraho adukunda urukundo rwinshi yanejejwe cyane nuko twizeye yanejejwe cyane nuko twumvise ijambo rye tukamwizera tukamwakira mu bugingo bwacu atabona abo bazanyizera nabo ndabasabiye uzabarinde uzabagirire neza mana ujye ubareba ujye ubitaho nabo wampaye kuba baranyemeye bakanyakira mu bugingo bwabo nabo baraje nabo wampaye mwami nabagejejeho ibyo wambwiye byose ijambo ryawe narivuze uko wari intumye mwami bararyemera bemera ko ari wowe wantumye Imana ishimwe hari abantu batemera ubutumwa bwiza hari abantu batemera Yesu ariko twe dufite amahirwe ko twaramwemeye kandi kirushijeho aradusabira yicaye iburyo bw'Imana tuvugira kubera ko Satani ni umurezi ngo ahora aturega ahora areguzwa ajya kurega ariko Yesu ari iburyo bw'Imana dusabira atuvugira dufite umurengezi dufite umuvugizi ijuru imbere y'Imana dufite uwo tuvugira bene data mureke gucika intege turakomeye turashinganye turi abana b'imana abamwizeye bakizera izina rye bakizera amaraso yamenye ku musaraba bakizera urupfu rwe abo ngabo ni abana b'imana reka tujye duhagarara muri uwo murongo ndabikunda cyane kuba umwana w'imana ntako bisa tujye tubigendera duhorane umunezero kuko Yesu ajya gusubira mu ijuru yadusigiye amahoro ariko ntabwo nyabahanga kw'abisi batanga amahoro ya Yesu rero ajya turanga turangwa n'umunezero turangwa n'ibyishimo ikindi tubumwe yakomeje kubisaba cyane avuga ati mubumwe nk'uko njye na data turi umwe namwe mubumwe mugendere muri uwo murongo Imana idufashe cyane aho hantu tuhazirikane kubera ko Satani nawe agenda avangavanga akabuza abantu kubumwe akabuza abantu gukundana akabuza abantu kusengera umugozi umwe akabuza abantu kugenda mu cyerekezo kimwe Satani ni umwanzi w'ibyiza ariko bene data ijambo ry'Imana riradukebuye turangwe n'urubumwe turangwe n'urukundo nibwo tuzahesha Yesu icyubahiro navuze ko tutari butinde kandi ijambo ry'Imana rirasobanutse aha byari kugaragaza urukundo Yesu adukunda uburyo atwitaho uburyo atureberera uburyo adusabira uburyo adukunda bene data Imana ibaha umugisha kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana mureke dukunde Yesu cyane tumubeho akaramata tugendere mu ijambo ry'Imana mu rwacu ruhande tugerageze kubana n'abantu bose amahoro niko ijambo ry'Imana ridusaba Imana itugirire neza abisi nibatwanga ntituzagire ngo tugushije ishyano oya niko bigomba kugenda ariko dufite umuvugizi imbere y'Imana dufite udukunda kurushaho Imana ishimwe Yesu aradukunda Yesu atwitaho kandi tumufite nitwifuza undi murengezi Yesu araduhagije niwe ufite Yesu muri wowe ukumva rwose umwuka wera ari muri wowe mugendana gihora unezerewe Yesu arahagije Yesu arahagije bene data Yesu afite byose Yesu arakomeye niwe dukesha byose rero tujye tunezerwa twishime turi abana b'Imana Imana ibaha umugisha n'abazadukurikira nyuma namwe Imana ibaha umugisha twese twigumire mu ijambo ry'Imana twigumire muri Yesu adukunda urukundo rwinshi nk'uko yadusabiye ajya gusubira mu ijuru mwabyumvise ari iburyo bw'Imana data atuvugira Imana ibagirire neza ikadusenge Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza iri jambo riradufashije cyane itweretse urukundo Yesu adukunda kandi Yesu araduhagije ni ukuri rero umwuka wera akomeze kutuyobora dukomeze kwibera muri Yesu dukomeze kurangwa n'imbuto z'abihannye ni ukuri duse tubumwe nk'uko yabidusabye turangwe n'urukundo imbuto z'umwuka zitubonekeho kugira ngo duheshe Yesu icyubahiro urakoze Mana kubwo ijambo ryawe urakoze kuba ryumvise Mana n'abazaryumva nyuma reka twese twibere muri wowe amahoro yawe adusabe ibihe byose icyubahiro kibi cy'ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera.
sana sana.